Bite se muvana? Amafaranga se arimo araboneka neza? Reba, bose bari kwanga kuyazana. Bana bano ni abajura. Ntabwo bari kuyazana. Ntabwo bari kuyazana neza, wayabuze mbese? Ntayabuze neza. Ah, reka mufashe rero ukorera akazi. Ukorere neza, mufashe mukorere akazi. Hari igihe ubyarya rwose. Waba ukoze neza, waba ufashe aya nyakuremo. Oya, arekeremo, humura, ntabwo nyatwara. Ngaho mfashe, urakoze. Yego, nawe. Gusa amafaranga yabuze. Urakoze muvandi, Imana iguhe umugisha, Imana iguhe umugisha, urakoze. Urakoze, Imana iguhe umugisha nawe. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Urakoze nawe, Imana iguhe umugisha. Kari, ni wowe? Njyewe. Ni wowe usigaye usabiriza? Ah, none se ubuzima N'ukuntu bwaranze. wajya kutwiyemeraho ku ishuri ngo ntushaka kurya akawunga ngo uturuke i Kigali, ni wowe usigaye uri hano? Nta kundi nabigenza, nabuze ikintu nkora. Wabuze ikintu ukora? Akira, akira, uzapfe kwiberaho ntacyo. Urakoze Akira. cyane, Imana iguhe umugisha, urakoze cyane. Ureba ko abonetse, amafaranga arabonetse. Umva, shaka, ngwino hano. Nga wangu, dore amafaranga ndayabonye. Erega twebwe kuko tuba turi ibyuki baraduha, urumva? Ariko rero mva nkubwire, ntuzongere gusabiriza, sibyo? Nta bumuga ufite, amafaranga urayabonye, ndakwimbabarira rwose, uyagira igishoro, ushaka akantu ukora, wihangane, kandi nongera guca ku muhanda aha ngaha ntabwo uzanga usabiriza, tuzaserera. Ngiye kuyashora. Sinkugiriye neza? Nyashore. Uyagira igishoro. Ngiye kuyashora. Ufite amaboko n'amaguru, ntuzongere gusabiriza. Ngiye kuyashora. Ntabwo ari byiza rwose. Nzajya ntegereza mwese musa gutyo. Oya, ujya gucuruza. Oya, igishoro ahubwo nabonye ibishoro, nabibonye. Oya, ntuzongere gusabiriza. Sawa rero, bye. Kuyashora. Sawa. Ngiye kuyashora. Ngiye kuyashora, ngiye gucuruza ikarito.